ndashima Imana ko ndi hano. Byukuri igihe cyose ndi hano numva ndi mu rugo. Niyo mpamvu nza nshobora kuza ndi muri gahunda zindi, ariko iyo nsanze hari gahunda y'amateraniro mpita nisanga kubera ko nzi ko neza hano ni iwacu. Ndashima rero kubw'ikaze igihe cyose mumpa, munyakira nk'umwana uri mu rugo, munyakira nk'umuvandimwe, munyakira nka mwene data. Ndabibashimira itorero ryose, ko ubuyobozi, abantu mukorana, igihe cyose ntera ishema n'ikaze muduha. Imana ibaha umugisha. Kubera ko ari amasaha y'ijoro, ndavuga mvunagura aho ndi bube mbigereje, biraba ari by'Imana yashatse. Nanejejwe n'amagambo y'Imana nasanze pastor ari kuvugaho, ariko nkunda bihita bimera nk'aho ari confirmation ya message nari nsa n'ufite, kuko pastor ambwira ngo turajya muri veye. Nakomezaga ntegura ntawamenya hano nabonye muri abasirikare aho umwuka berekeje naho vuga ntawamenya dushobora kujya mu materaniro. Pastor iyo iyi nguni iri guhita igukingiriza, niba ushobora kwimuka wenda ukicara mu mwanya biba byiza iyo byibuza waganira n'abantu babona. Noneho ndi gusoma, ndi kuvuga ni bantunguye ngo mbwirize naganira iki, hazamo ijambo rivuga ku ni gute dushobora, navuze amagambo y'ikinyarwanda ariko turafatanya, ni gute dushobora kwempactinga, ubwo babazi ikinyarwanda, kwempactinga mu kinyarwanda ni gute dushobora kuzana impinduka, ni gute dushobora kwempactinga generation izaza. Amen. Ni gute nshobora kuraga kiragano, gute nshobora kubyara abana nkabasigira umurage, ni gute nshobora kuba umuvugabutumwa ngasigirage, ni gute nshobora kugira ikintu nsiga mu isi. Amen. Ni gute nshobora kuba muri Suwede ngasiga ikintu kizasigara kivuga naranagiye. Noneho ngeze hano rero asanga, urumva umushumba twasanze we yasoje nubwo batumiremo ibyo arimo avuga, ariko nabyo ndaza kubikoraho kuko bihura n'ikintu nanone naco nari nanditse gisoza nkibonera umwanya uyu munsi. Ariko yasomye, amaze gusoma igihe Zobo yarimo asoma, nkomeza ndakurikira. Ninjye navuga ko nabisengeye, natangiraga kuba umuvugabutumwa, navuga Mana uzandinde kuvuga ibintu nateguye, ahubwo uzampe kuvuga ibintu washatse kuvuga. None akenshi nkayibwira ngo niba iyi message ari wowe uyimpaye, ningera mu materaniro swata abaririmbyi ari wo muyoboro w'indirimbo baririmba, cyangwa akenshi akabigiye bihurirana n'uwayoboye gahunda rya jambo ry'urufunguzo, gahita asanga neza hari igihe nsomeye nk'icanditswe, cyangwa gahita ajya mu murongo neza, nkavuga iyi ni inyuguti, kuko akenshi wenda abavuga ubutumwa barabizi, hari n'igihe wicara hano topic gahita ihinduka. Sanga rero ari kuvuga ku kintu uburyo bageze abantu baravuga ati genda, numara kugera iyo uja nibwo zakwereka icyo gukora. Pastor yadusomeye aramubwiye ngo genda, numara kugenda nugerayo nzabona kuguha assignment, sibyo? Ariko mwumvise Ananiya ngo amusanga he?
arongera ngo amusanga ngo ari mu bihe zo gusenga. Aho hantu handyoheye, none ndavuga okay, ni ukuvuga ngo abantu rero nsanga gusenga hano tugiye kwigana hamwe ngo ni iki ko twahageze, ni iki Imana ishaka ko dukora. Ngira n'amahirwe nyujijemo amaso mbona abayoboye pastorale bari hano, abayoboye media bari hano, abayoboye abamama, harimo n'abayobozi b'abaririmbyi. Tugiye gusa n'abigana iki kintu n'abanyamasengesho. Ni ukuvuga ngo inzego zose zirahagarariwe. Abana nibo mbonye wenda batwaye, ariko nabo deja bari muri biteraniro. Reka dusome muri Matayo. Zowe n'umusazi gusoma ikinyarwanda, arongera tugendane, hariho bimwe nshobora gusoma, hari n'ibindi ashobora gusoma. Twiga nino nkuru iri muri Matayo igice ca 22. Gasa n'utugenda gahoro, aho numva ntangira kureba nkabona abantu batangiye kunanirwa, ndahita soza. Ko ni byiza ko n'ijoro ugendana n'imibiri, apana kugendana na gahunda wowe ufite. Imibiri yatangira kunanirwa ukaba ucumbikiye aho. Dusome Matayo 22. Some inkuru. Ego. Ndashaka ko tugenda na gatoya twumvisemo amakuru y'ubukwe bw'umwami, hanyuma twumvisemo n'abandi bantu batowe, ari bo twebwe, ari bo mwebwe, ari twebwe, ni nawo murimo wacu aho ngaho. Abatumye kugira gute? Mu yandi magambo abahaye ama invitation. Gitangaza. Hano hari ubukwe, none ni muzaze mu bukwe bw'umwami. Abantu baravuze bati turanze. Komeza. Arongera atuma abandi bagaragara. Aratekereza aravuga bati bashobora kuba batanga invitation, ari bo bashobora kuba batakoze umurimo neza, reka ndebe special force. Arongera yohereza abandi. Kakantu ni keza. Ndora ubukwe ndabwiteguye, nta nubwo ndi kubashira ku mbuga kugira ngo mumpe contribution y'ubukwe. Oya, mbahaye invitation, ndanabamenyesha ko ubukwe narabwiteguye, nta kibazo ca contribution, narabaze, nta kibazo ca bisha. Mu yandi magambo, aha hantu ndaza ko hanezerererwa, mwumva umurimo wa data yaduhaye. Ko ari gihe dufata nk'itorero nk'iri, ugahita ubanza ugashira mu mitwe, tuvuga ngo buriya undi dufata sali nini ngo abantu bazaza, ni dufata kubaka itorero rya miliyoni na miliyoni z'amasedwa tuzorishobora. Ni dutangira gutekereza ibintu binini biri ku rwego rwa Swede, tuzabishobora. Ni dutangira gutekereza kuri media, ni dutangira gutekereza pastor akagera ahantu agafata microphone akazakoresha ibyapa akavuga ngo muzana abantu bose b'ibimuga baze hano, umwuka agahita atangira kugira ngo nibaza uzabishobora. Hano bahise ico kibazo cyizo mpaka bahise bagica, baravuze bati uwo nguwo guhaye invitation, abazaza bose azagira gute? Azabahaza. Abantu tubumvise, kuko ico ngico cyo ni ya silence. Aravuze bati nimuterura umushinga munini mu itorero, nta kibazo umwami afite. Haleluya, amen. Imana icubahiro.
ayo makuru ni meza. Twese ni bande bantu babaye nka ba perezida w'amakwe kubukwe bakagukubwira ngo we perezida w'ubukwe, ariko ushobora kuba yarabaye perezida ko ndakubona nkabona ufite impapuro nyinshi imbere yawe. Aha, iyo ugize amahirwe uyu muhungu cyangwa famiye ye ikakubwira ngo icyo twifuza gusa ni ibirori byiza, ikibazo cy'amafaranga ntukigireho ikibazo. Hari abantu bakora amakwe akaba kabisa yiteguye ku buryo akubwira ngo ibintu nkeneye ibintu biri ku rwego rwo hejuru, ntugire ikibazo cy'amafaranga. Aha ngaha rero twumvise ko umwami atanze garanti, aravuze ngo wowe genda utumire abantu gusa bazi ikibazo cy'amafaranga ye. Aha ngaha duhita tubanza kwa kundi tuba dushaka gutegura ibintu binini, ama event manini, ibintu binini, tugahita twumva tugize ikibazo cyo kugongana nuko tuba dutekereza ko turi abakene. Ubwo twinjiye muri pratique, tubanze tukireke. Uwaduhamagaye yavuze ko nta kibazo cya bije. Komeza. Byose ni ukuvuga ngo byose byariteguwe. Ubona ko muri gufite umushinga wo kugura itorero, iri ni ihumure. Biravuze ngo ntimugire ikibazo, yewe yamaze no kwishura ku buryo niba muzahindurana n'imbere kuri podium musiwe na shida. Byose byagize gute? Byariteguwe. Hanyuma ngaho maze abo ntibabyitaho arigendera, umwe ajya mu kintu kindi cye, undi akaza we. Noneho bageze ahantu baravuga bati sasa kugira ngo tubone abantu kila mtu kwa ngazi yake. Departement y'abamama mukore komisiyo, muzajya mutanga amafaranga angana gutya. Bafashe umukingi wabo, mwumvise ko bavuze bageze ahantu baravuga ati tugabure, mwebwe mugende muri ahangaha, namwe mugende ahangaha, turebe ko twabona abantu. Noneho voilà, uragiye wowe iyo munani muri departement yanyu, baravuze bati ibi bintu mwazanye zo mwagumye muri kariya gasare kabatwaye. Mwagiye muri Suwede, mwagumye mu gasale ko n'ubundi iyo sale tugiye kugura ko tutazayijana mu ijuru, mwagumye hariya. Urumva aho bagiye mu madepartement bahuye na kabutindi ku buryo ko barama bica ibitekerezo byose, kuko bavuga gupfa akenshi ntabwo duhita twumva kwambuga umubiri. Oya, hari umuntu gusa ashobora kwica ibintu bari mutekereza binini, ku buryo ushobora gutekereza nka Yive akazana igitekerezo bakama bakwita hasi, burya baba bishe Yive, kuko Yive ni ibitekerezo bitanka. Kiseba kigeze kure naco, kuko umuntu wese ushaka kukwica akubuza gutekereza. Noneho urumva bari bafite uburyo bwiza bwo kuvuga ati mureke dukore aba bajye muri departement, ariko uko bagiye mu madepartement amwe bageze ahantu bahita bavuga bati ibyo bintu mwamuzana muzororose, tugume dukodeshe cyangwa tugume tugire itorero nyine ko turaja mu ijuru mashi. Abantu ushaka gutegura ibintu bindi akahita ko turaja mu ijuru, ibindi byo kubaka amashuri muri Suwede ku itorero, no gukora za sale, no kuzagura za televiziyo z'igihugu. Icyo bintu turayivandarare, ukamubwira ngo kwikoreje ikintu, akamubwira ngumahoma ngumubi nyine ivandarare. Uzi ko inangani wantu nasanze umuntu aba afite nationality kimwe n'abanyagihugu, ariko still abanyagihugu bakoma kwita ngo ivandarare. Kwica igitangaza, ufite nationality neza ingana
neza niyiwe, pasiporo egare, nta n'akantu afite k'akalogo wenda ngo uvuge ngo afite umwihariko, kopi original, ariko sitiri mwahura agahita avuga ngo mvanga ni ukutwica, ku buryo twaba dutekereza nyine ibintu bitoya kandi twari tugeze cagiye cy'amadepartema, ngo bahita babica ibitekerezo. Abamama bagahita bavuga ati mama Immaculée, niba uje guhindura ibintu hano, twarabaye nk'itorero tuzana uko umuntu ashoboye, noneho pasiteri atanga igitekerezo ati mubwireke tukire abantu, kandi wowe twarakubonye, dufite ukuntu tuba dukora ibintu ku buryo igitekerezo ugira ngo ukizamure gutya. hanyuma maze umwami ararakara agabira ingabo ze, arimbura abo bicanyi agafata umudugudu wabo. nuko nguko niko ameze ku kintu kijanye n'umurimo we, ntaza yemera gutsinda. Ni nayo mpamvu nuba umunyabwenge ntiwemere ko igitekerezo cawe, yewe nushaka uzosigara ari wowe wenyine uhawe utanga amafaranga, uhawe utanga yo kubaka itorero, ntugire ikibazo, kuko umurimo wayo wo ntiri bwemere kupfa. Muraza kumva ko ubukwe bwarabaye ariko abangaba bagumanye ibintu, hahandi igitekerezo cyapfuye, konte yageze ahantu yonyine ikakuganiriza. Kuko hari n'igihe uhita utekereza ukavuga ngo urumva ngo nta muntu wambwiye ngo kudakora. Nibyo, ashobora kuba nta muntu koko wakugezeho, ariko wowe n'ikofi yawe mwaraganiriye, kuganiriza kofi kakubwira ati utu dufaranga woga sipoye, ukareba akabanza k'inyamata cyangwa k'i Burundi Imwaro, ugiye kudufata udushore n'ikanisa mu rusengero tugamane. Wowe ugahita ugira ngo ukoreye igitangaza itorero, ni wowe upfuye. Mwumvise ko bavuze ngo umwami yarakariye ba bantu bemeye ko ibitekerezo byabo bigira gute bipfa, ba bantu bemeye ko amakofi yabo abategeka. Noneho ariko umurimo wo ntiwigeze uhagarara, ahubwo nibo bonyine bagize gute bapfuye. Waba kenshi ubitekereza muri wowe, ugahita wumva ufite ibitekerezo bizima byo kuvuga bati konte yanjye kameme kaba kameme kabisa, ariko tuwagirira nabi umurimo, kuko umurimo byanga bikundaho urakomeza, ahubwo wowe ekonomi yawe nyine izoguma ari hahandi, ni wowe uri bupfe ibyawe ukazuse uko njya nkorera amafaranga menshi akagenda, ko njya ashaka akazi kimwe n'abandi sinkabona, ko amafaranga mperuka nayinjije ariko still kabona ibintu byanjye, ko buri gihe amafaranga yanjye ndayafite nyakomera, ariko hejuru turwara, hejuru duki. Ni ukubera iki? Ni ukubera ko wowe mu murimo w'Imana wemeye ko Satana akumvisa ko nta kintu gikomeye wakora, nyamara ni wowe wapfuye. Komeza. Maze abwira abagaragu be ati ubukwe bwiteguye. We ari serious, umwami wari serious, nta nubwo afite ikibazo cy'abantu baba basigara mu nzira n'ababanga kumva. Wari kuvuga ngo what I know iconze, ibintu byanjye byarateguwe kandi ngomba kubigeraho. Mwumva iyo determination. Haleluya. Mwumva iyo determination. Ndikwaza avuga rimwe, ubukwe bwariteguwe, sindi rusubira inyuma. Yego abantu tuba tujyana ni baba bagenda nabi, aho nari nabatumye babisha, aho byari bigeze gute, ariko njyewe ndakomeza kubera ko sinsubira inyuma. Ibi ngibi turabahamya. Nigeze agana kagasare gatoya nakabasanzemo, kagasare gatoya buriya mwumvaga mwaragezeyo, mubasha kukishura ariko mukumva nyine karabeneye.
ariko murebe umunsi mwateye intambwe mukaza muri iyi isigaye yuzura izuya bikatwica kuko abantu bakabura abantu bahagarara. Ni kikwereka ko ari serious. Ari serious. Imana yacu ni serious. Amen. Serious kabisa. Ubukwe umwami we yavuze ati ubukwe. ariko abari babutorewe Yego. Yego. Aba bantu bari kugira ngo ngende nkurura narimbagiriye neza ko nibo batari babukwiriye, naho ubukwe bwanje bwo burakomeza. Nibo batari qualified. Ikibazo c'umurimo sinateguye bije nabi. Sinatanze igitekerezo kitameze neza. Nibo bagize ikibazo cyo kutaba tayari. Ariko njyewe umushinga wanjye ndawukomeje. hanyuma nuko mujye mu nzira nyabagendwa, Okay. abo muri buboneyo bose ubahamagare baze bataha ubukwe. Voilà. Noneho rero ngiye kubereka ko uwo ni umwana. Ngiye kubereka ko ntaza nkorana n'abakomeye. Sibyo? Ndi umwami, ngiye kubereka ko ntaza nkorana n'abakomeye. Noneho ubwo abangaba nageragezaga kuzana biranze. Reka noneho mbereke ngende gusanza n'abantu bose mpuye nabo bubaka umurimo. Haleluya. Imana yacu ni Rega hari igihe ushobora kwita Uwiteka ukavuga ngo urumva berega ngo uyu murimo ngo n'uwabakire ngo pasiteri ngo yagombaga ngo yarashatse ngo abatera nkunga. Suko ngo abatera nkunga ni wowe nyine, kandi ntibikenewe kutanga byinshi, ukeneye gusa ko wumva ko parmi ni wowe abishaka. Bya bikeya turavuga ati cacumi canje 10 ugasigarana 9. Easy. Ariko ukuntu yawe kwerekera kugira ngo njyewe nta kibazo mfite. Icacumi cawe njyewe no gikoreramo. Ntibikenewe ngo mube mutunze cyane. Oya. Bikeye gusa ku buryo kubera ko yageze ahantu avuga ngo none ngiye guhita mfata abantu batishomye yandi magambo ngiye gufata dutoya zira pourcentage ntoya tuntu dutoya ndadukoresha. Haleluya. Ihita ivuga bati noneho mugende ngiye guhagarara rero ku muhanda. Akiriritse kabaza komeza zone. Abo bagaragu barasohoka bajya mu nzira bateranya abo babonye bose, ababi n'abeza, inzu yo gucyurizamo ubukwe yuzura abasanga. Bwana sifiwe. Bwira mugenzi wawe ngo nje nawe dukeneye kuba abagaragu. Kandi hano turavuga uyu murimo w'abagaragu. Ko nitumenya agaciro umugaraga afite. Ngo ibi bitekerezo bya uzabisuzugura kubera ko uzi neza nibyo byakoze akazi gakomeye. Kuko urumva bageze ahantu noneho baravuga bati noneho rero uyu mugabo twabonye ko ari bien déterminé kuri projet. Noneho rero ngewe nawe tugiye gukorana nawe kuri rwa rwego. Ku buryo ugera ahantu ukumva ahubwo pasiteri ngewe iyo mbwiriza gutya nyine ndikubwiriza message kaba clear. Ku buryo ushobora kumva ko ahubwo pasiteri arimo aritonda, ahubwo ukumva pasiteri karatinya ibintu binini urushaka kuba udafite ngewe muri ayo by'amavuta yo gusengera baransengera ahantu bagiye kunsengera ni mu Buholande. Mu bishop arambwira ati ndashaka kugira gusengera ku missionnaire. Ndamubwira ndi missionnaire ayandi mavuta ari wenda nayo kumpambira,
ariko ubu missionnaire mbumazemo igihe. Kubera iki? Kubera ko ntibisaba ngo babanze bagutorere kugira ngo ukorere Imana. Kubera ko deja nibagutorera urashaka gusimbuka, urashaka kujya mu matayito. Nugera mu matayito urata inshingano z'ubugaragu, urumva kuri hejuru. Mushobora kubyumva, ariko ningera ahantu ndatangira ubona iyo deja wumva ko uri ikintu runaka, iyo hari utakugize cya kintu wumva ko wasuzuguwe. Nadine yanyumvise. Ariko iyo wumva ko umuntu uri hasi, uvuga ngo nta nubwo bashobora kugukubita hasi cyangwa bakuzamura. Haleluya. Pasiteri ze ntiyabivuze. Tubona ko ndi hasi. Uvuze ngo wanshize hasi, nakumva ko ntakintu wakoze, ko nari ndi hasi. Ariko numva ko ndi hejuru ukashira hasi, nakumva ko wamanuye. Niyo mpamvu rero iyo tugendera hasi nyine nta no gukomeretsanya, kubera ko twese turi hasi. Tukomereka ngo bagusuzuguye gute? Ariko aho wari uri nyine ntukire. Hari bazabivuga ngo wari wasuhuje mugenzi we, ngo aramubwira ngo muri abapasiteri, baramubwira ati revera ryo urisiye. Urumva iyo kariya ka revera katahaba, ntiyari kumva ko bamusuzuguye. Kuri iyi cyateje ingorane. Tubishe ko pasiteri bombi babikozeho. Icishe Nebukadinezari ni kariya gatitire kandi kariya kandi ko kumva ko ari umuremyi. Ibindi byari normal kabisa. Yesu rero akoresha inyito nziza, avuga ati abagaragu, kubera ko baragendera mu mavuta yo kudakomereka. Ariko deja iyo harimo gusengerwa no kutubaha amavuta, hazamo komere, ushaka icyubahiro, utanga igitekerezo ukamushaka ngo aricyo kiyobora inama yose, kubera ko uhawumva ko hari Petero runaka ufite, undi nawe yagutsikamira ugahita wumva ngo bagutsikamiye ngo ari we uyoboye abamama bo ku isi, igikomere kikabita. Oya duhite twumva turi abagaragu kandi fresh, nibwo tuzana abantu neza, nibwo baguhagarika. Tubona ubu ngubu ndi revera, hanyuma pasiteri hano bakamwicaza kuri iyi ngiyi, hanyuma njyewe revera bakanyica ziriya. Revera akicara iriya, none ngo pasiteri bakamwicaza hano. Igitangaza. Tugomba no gupanga ayo mayira. Iyo baje kuba bose badasangiye iryo zina ryitwa ubugaragu, hari umwe ari kuvuga ati tweri karije mwashize hariya muri ya nzira itari y'abarevera. Mu murimo w'Imana birasaba ko duhura twese twitwa abagaragu, tuga dukora akazi ntago umurimo ntiwongera kuwita ngo ni uwakanaka, kubera ko mwese musangiye the same time, mwese muri abagaragu, umurimo murakorera na raporo ijiriye. Hari n'ibyo uhita ukorera mu bwigisho kubera ko uzi neza sindi gukorera inshuti yanjye pasiteri, yagushima ni sawa, atagushima ubwo muri wawe undi kubera ko uzi neza ko umukoresha wawe ntari hano. Bibiliya yaruguru nyisoma mumva kumva byonyine bakomeza kugaruka ku mugaragu. Nta hantu namwe umwami yatekereje avuga ati ariko uwabaha amaranga ko ariko bashobora kuzanira abantu. Ku nshuro ya mbere yatumye abagaragu, ku nshuro ya kabiri yatumye abagaragu, ku nshuro ya gatatu. Nta hantu namwe ahimbiye ngo avuge ati ariko uwahagurutsa aba bandi bantu ko aribo bashobora gukora akazi. The first time abagaragu, the second time abagaragu, third time nuko azi ko aho ngaho iyo ngiri ku mugaragu kora akazi neza cyane, kora akazi neza cyane, kora akazi neza cyane. Hanyuma Zoe hatumye babagaragu ngo bagara mu mayira nko kwari tugeze. Iki naco wenda gatoya mama wanje,
ugera ahantu ukavuga okay, ngewe singira amafaranga nk'aya mama Jane. Iyo ni mfano. Ukavuga ati ariko ngira Imana yampaye, mu nzira yanjye ndahagarara. Ngewe singira amasengesho nk'aya mushumba hano, ariko media meze nka Yves. Media ndayizi noyikora neza, computer nkayikora, FM nkayikora ku rwego abantu bari hirya no hino babona sound nziza, bumva ibintu byiza, amashusho meza, ku buryo n'umupagana avuga bati bari abantu basengera hariya bimeze gute. Ejo akaza kubera media. Kuvuga ngo mu nzira yawe neza uri umushumba. Neza kabisa. Ni pasiteri w'iyo departement. Nadine akavuga ati hari ikintu ushoboye, mbwira abagenzi. Akababwira ngo musaza tujye gusenga, hari iwacu hari umupasiteri Imana yakijije kanseri, ibiti. Ugahita wumva neza uriva, wagiye mu ndaragaruka. Inshingano ufite kuri abo bantu kubabwira ko hari umugabo witwa pasiteri Bideri Imana yakijije, wabazana bakamureba. Uyu munsi ukazana babiri, ejo ukazana batatu, bagafashwa, ejo bakongera bakagaruka, kubera ko uzi neza ko uko yahamagawe bakamusimenaho ya mavuta, bakamwimika, bakamwubaha umushumba wacu, ariko ukavuga bati nanjye mu nzira yanjye, nanjye ndi umugaragu, ngomba nanjye guhamagara abantu, bahamagarira nde? Umwami. Ku buryo ukirukanka ukumva kuwa gatandatu nimba musenga cyangwa nimba ku cyumweru, ukumva umunsi watinze, ku buryo ugera ahantu izindi gahunda zose wari urimo, kubera ko utiye responsable nk'umushumba. Uri umushumba ku giti cyawe, kubera ko twese imbere ya data duhagarara cyo kimwe, bakakubaza ngo wakoze iki, nawe wakoze iki. Nta hantu umushumba aza kusobanurira, kubera ko aho imbere ya data gutya aza tureba akavuga bati hari umurimo naguhaye, hari n'umurimo naguhaye. Ego soma mama. Umwami yinjira kureba abasangwa, abonamo umuntu utambaye umwenda w'ubukwe. Noneho itangaza umwami we mwubisha Gehazi, mwubisha umwami Gehazi we basanze akazi kose abagaragu bagakoze. Asanze abagaragu bazanye abantu, ariko umwami aje nyine nk'umwami. Araza asanga hari umuntu we utambaye uniforme. Bigenda gute? Maze umwami abwira abagaragu be ati nimumuboha amaboko n'amaguru, umujugunye mu mwijima hanze, niho bazaririra bakahakenyerera amenyo, bakahakenyera amenyo. Umwami arinjiye, amaze kwinjira ahita asanga abantu bandi bose basa neza, harimo umuntu umwe usukwe. Umwami ahita avuga bati nimumufate mumubohe, mumurangiza kumuboha umujugunye. Ahangaha nabiganiriyeho n'abantu y'imeo, barambwira bati abwira mama kabisuvugisha ukuri. Winjiye iyi nkuru yose utayumvise, bahita uvuga ati none ko ari bo babiteye bakajya mu mayira abiri, nimba barahuye n'abavuye muri siporo bakamuzana, kuko mwumvise ko bavuze ko ngo baragiye batangira kuzana uwo bahuye na wese. Muhuye nanjye niyambariye training, niyambariye n'intuza ndi mu gasiporo, ariko kubera ko abagaragu bari serious, nta muntu barimo basiga inyuma. Ngwinana ninjiye mu bukwe, nta mushanana, nta gakositime ku bukwe, nta kintu na kimwe. None umwami uyu muntu yari amuhoye cyane.
igitangaza. Okay, some muri Luka 14, ongera gende 14, 15, 25. Ndahita mvuga ibintu runaka. Message ni nini kutayirangiza none, ariko kubona ko ndimo kubatungura ntazi. Nta kibazo, ndi munsi nzaza uzasubinyana uzabanyejeje. Nta kibazo rwose. Bari ku meza umuntu ahita agira igitekerezo. Aravuga ati mwana, harahiriwe umuntu uzicara ku meza yawe mugasangira. Arahiriwe. Hari ukuntu kera tukiri abana, cyangwa nta nubwo twari abana, ahubwo wenda ni umuntu wicaraga ukavuga barokore dushushe muri moto wa kwanza, ukavuga bati njyewe izompa gusa Imana ikampa ijuru, nubwo nzajya mu ijuru nkaba umuzamu w'ijuru, ariko I'll be happy at least, basi nkajya mu ijuru nubwo naba umuzamu wo mu ijuru. Hari abantu bigeze bumva nk'utwo tuntu twajya tubitekereza. Mfe kugerayo ibindi bizo urumva uyu mugabo nawe ni nkako yaragiye ko gutekereza. We bari mu basangira, we ahise akomeza gutekereza ibintu bijanye n'imirire. Hahirwa mu bwami bwawe umuntu muzanisharana ku meza. Ahantu naho ni hanini, ko ndagira yishurirwa ndi hano. Hari ukuntu umuntu azamatekereza, donc mu ijuru kugerayo buryo ari byo bintu wumva ushaka cyane, ariko ibitekerezo byawe n'imbaraga byawe ntibitekereze icyo wowe wakora, sibyo? Urumva watekereje kuba yarya, watekereje kurya ubwami, ariko nta natekereje ibijyanye no kuba byakorwa, kuba yakorana n'umwami, kuba yagira gutya. Ibiryo byamaze gusha, noneho we atekereje deja. Urabona gusuye mushumba, ikintu ntekereza iyo ntari umuntu wisanzuye mu rugo, tekereza ka kajambo bavuga ngo karibu ku meza. Ahantu utisanzuye ntabwo utekereza ko hano uru rugendo rwo kugera ku meza ko hari umurimo wawe. Bahinjize kuko nanjye ndi kuyinjira kabisa. Hari umuntu witaza mu itorero ku buryo ahita atangira gusa ku bantu, mbega itorero ryiza, areba we ahita anabitekereza ngo buriya ngo uraba ahantu barushize siho, n'ibyuma byabo asakuza kabisa mu matwi. Imeza nyine iteguye, agahita yongera ubwo ibintu byose yabigaye, ariko agahita asohoka, ewe no kuba yatura ntabe yabitekereza, agahita yinjira ameze nk'umuditeri, voilà, ku buryo ka mikorofone twabo ku buryo ibintu ameze nyine nk'umuobservateur, yes, ni umugenzuzi w'imeza. Ku buryo we produit fini iwe naho ngaho arebera, utuntu twose naho atujajingira. Ku buryo we ndetse karatekereza ko umuntu amutumira gusa umukozi w'Imana w'umunyamavuta menshi, ubwo nizo ufite nk'impano hano muri iri torero. Ku buryo igihe cyose mugani akaza kubwira pastor, ntabwo muramenya n'umunyeto
we atekereza gusa ku ruhimbi. Ntabwo muri Amerika ngo buriya nkiba muri Afurika ngo narabwirizaga muri Uganda kubyo n'amasasu ngo yaranze ariko ngo hari iwanyu narayibonye ngo mbona abwiriza Pasiteri Felix Usanayiva kandi buriya mbona nta n'ikintu bandusha bure ku buryo we areba gusa donc produit fini. Itorero mwarubatse, hari abaza mu gitondo bagakoropa, hari abaza mu gitondo bagasenga, hari ababa kuri Zoom, ntababa muri abo, ibintu bye byose bo gusatekereza iriya kanisa ryararangiye mwaranogeje ibirahuri ku buryo we nta n'ivumba ashaka kuzabona. Ku buryo kabisa we ibyo ngibyo niho nshatse kugaruka kuri uriya muhungu basohoye, nimba ari umuhungu nimba ari umudamu babise science. None ni gute ushobora kugera mu bukwe ubonye abantu bose bambaye swate blanc, usanze ubukwe bwose wenda bwambaye noire blanc cyangwa bambaye imyeru cyangwa bambaye imituku cyangwa bambaye, ntunatekereje ngo ubaze ngo ese ni hehe ushobora gukura uniforme? Ufite wabaye umuntu gusa nyine wumva ko amakuru yo kumenya ibintu bijanye n'itorero, ibintu biba bikorerwa ahantu, ayo makuru ndushaka kuyamenya. Donc wowe gusa ni batu bati niko bazavuga mu rurimi rwacu, ni ukwicara ale ni ukuzanza amateraniro ugahita wicara ariko ndanezerewe, ugahita wumva ngo ngewe njyaza gusa ngo nkicara ngo buriya ngo ibintu by'itorero ngo nabikomerekeyemo ku buryo ngo ntagishaka ngo n'abantu ngo bampa zagenda neza acu bimbwiye zagenda nabi. Fete mu bukwe urisunkoreho ku buryo bashaka no kuguha imirimo ugahita ngo nahisemo ngo ngewe ngo kwigira mu ijuru. Ariko bene abakristo baragoye Mana we, baruzuye ngo ngewe ngo ibintu mu by'inshingano ngo narabiretse ngo ubu ngubu gusa ngo ngewe ndi mu rugendo kurya mu ijuru. Itangazo carabaye ni kutangara pe gusoza ni byinshi ushobora kutabirangiza, ariko message y'ingenzi Imana ishimwe ko turi kumwe hano. Ariko urumva umuntu yicaranye n'umwami, umuntu yicaranye n'umwami we donc aho ari guhita atekereza za mayoneze z'ibwami, ari guhita atekereza amafunguro y'ibwami, kandi karifuza gusa ariko umuntu uzicarana nawe ku meza mugasangira kuryo akavuga donc hari abantu bicara hano agahita atangira kubara gusa itorero ryaruzuye ko ngomba kuza bafite mobile. Ya agahita ubize neza kabisa zaza byaruzuye kubera ko numvise Felix ubwo basigaye bakuvuga buribuka contribution ya buri kwezi n'ibiki, izo message akazisoma. Dufite abashitsi muzaze ntihakagira umuntu uzabura izimureba, dufite ibikorane twadutegura, dufite ibintu dufite ibi nta kintu na kimwe bimubwiye, wategereje gusa ko muzaba new address mwarimutse narangiza kandi azaze ahatekereza avuga ati iva twaratangiranye hehe ano sande tutangira alarme akiri umusore muto bati ndetse no muri Kongo iwabo iserura imbere ndamuzi ati njyewe
ndamuzi kandi nawe aranyemera. Igitangaza carabaye abana b'Imana. Niko reka nkore conclusion soze. Ni byinshi, hari ibintu bitangaje ariko tugomba kuzajya twigira muri izi nkuru tuba turi kuvuga. Niho natangajwe n'uriya musore kugera ahantu donc nta kintu bimubwiye kuba yobaza ibiri kujya mbere. Avuga ati si nyuma yo kuduhamagara cyangwa ngo anahinduka avuga ati ko njyewe nakomeje kwambara ubururu, ku buryo agera ahantu akageza akabaza mushu iya gahunda igezeye ko mwavuze ngo bizagenda gutya, bya bintu bigezeye. Abaza umutima we bati koko ushobora kutabona 200 ariko se na 50 noyibura, ku buryo yumva ko hari participation yo kuba nawe hari ico yokora mu bwami y'Imana. Noneho naje kwiga ibintu nawe nanga gufata umwanya munini mu ijoro, ariko munyemerere gusa wenda kara recording ize nimba yashize igisasu. Ego Bwana sifiwe. Ikintu gitangaje kiri muri iyi nkuru nimero ya mbere, kubera ko abambere banze kumva ubutumire, kubera ko abakabiri bishwe, kubera ko abagatatu bakomeje, kubera ko Imana yabanje guha bano bantu ubutumwa. Abantu bazi amateka y'itorero, ubutumwa dufite twabukuye mu Basedwa n'Abanoruveje, sibyo? Ariko tugeze inaha ngaha dusanga message yacu irimo hano. Message yacu hano. Abambere mubise abambere twasanze barabyanga, ku buryo murabona ko turi gusenga nijoro. Umusedwi umubwiye ngo twarayobwa nayo, nubwo yo bari pasiteri representa regionale bya bindi yo kubwira ngo muza gutekereza, ariko bakarara bagenda sinza ngenda kenshi natoge ziba zuzuye kuri rwa rwego. Abandi benshi nigeze rimwe kuza igihe twari kumwe na Master Nima hano, urabona ya buza ndende yano ci central, muza mugenda mubizigana kubera ubwinshi bw'abantu, kandi nabwo icyo hari mu masaha 8 z'ijoro. Urubyiruko baba kwigana basinza bagize gute abagize gute. Noneho rero ico nico cyonyine mbere yuko ugera muri ibi bihugu ukabanza gutekereza bya mitwa dutekereza ngo navuye muri Afrika ntagira akazu, navuye muri Afrika ndagize gute, bihite biba priority. Hari ikintu ca mbere ukigera muri iki gihugu uri umukristo ubanza gutekereza. Ikintu ca mbere ni ukugarura ubuzima bw'itorero mu gihugu. Amen. Nayo mpamvu uyu murimo dufite namwe mufite, ubona ngenda nkagaruka sindizerereza dedicated person rwose, nuko nzi misiyo yanjye muri iki gihugu. Imana yimbwiye nkiri Afrika, baza no kujya n'ahandi. Imana irambwira ngo ahantu Imana igushaka ni muri Suwede, irabivuga nzi icyo ndi gukora. Ugomba kuhita kibanza apana kumva ko ndi inyuma ya Ivi n'abashumba batatu n'abandi bazaza. Apana no kumva ko urumva ngo kubera ko ngo indimi z'abazungu ngo zaratunaniye ngo bituma dukora, hari no kuntu dushobora kuzita gutya. Urumva ngo gusengera mu bazungu ngo zaratunaniye, ngo bimaze kutunanira ngo dutangira itorero. Suko
aya matorero dutangira si uko tuyatangira kubera ko twananiwe abazungu. Si dogiteri bovuga igisedo wenda wafatamo 80%, ariko icongereza wobifata byose. Natwe twogenda ku kigisedwa ibyo babwiriza wobifata ukabitahana pastor. Ariko impamvu tugera ahantu tugahamagarana abakozi b'Imana bafite impano zitandukanye, bafite ubuzima, ni ukubera ko abagaragu ba mbere batumwe nta kintu baragiye barazima. Ba missioneri ba mbere batuzaniye ubutumwa baragiye, nibo baba ngaba tushaka kubyutsa wapi kabisa. System yabakubise hasi ku rwego bagera ahantu bakemera gusezeranya umugabo n'umugabo, umugore n'umugore. Abo ngabo nuko ngo si umugani rero twicara gusa ngo ni umugani twasomye muri Luka no muri Matayo. Ni ukubera ko nibwo buzima abambere birukanganye itorero byaranze pe. Abazungu ugera ahantu wasengera n'umuntu yakira bakakubwira ati ibyo bintu ni ibiki, kandi bahwereye bishwe n'amadepression, bahwereye abazimu bagifite n'abazimu birukanka bakavuga, ariko wabikorera imbere yabo bakakubwira bati ntibikongere. None muri uyu mugani nta kintu bamwumvaho. Bagiye guhamagara abantu babicirayo, bahagurukanye ubutumwa, imbaraga z'ikirere zirabafata zirabica, ku buryo ugera ahantu iwacu hariya mvuga email, aho umupasiteri avuga bati no ibi bintu bya miracle tuzumva, turabibahata gahoro gahoro. Ubu nyine batangiye kutubwira ngo nimutwigishe uburyo natwe twazajya twumva ijwi ry'Imana. Sibo barasohotse bagiye kuvuga ubutumwa, system irabamira. Niyo mpamvu Imana iduhagurukije abapapa, turabubaha, Imana ibarimo. Ntibisaba data yavuze ngo mwebwe nimutera intambwe mukagerana mukavuga ngo tugiye kubaka itorero Stockholm, apana ryo kubaka izina ry'umuntu. Nta zina ry'umuntu tuba twubaka, ntawe pe. Impamvu uhagarara hano ukava i Burundi, undi akava mu Rwanda, undi akava muri Kongo, tugahuriza hano dufite impano zitandukanye, zifata hamwe zigakora ibintu bikomeye, zikagera ahantu zikarenga imbibi z'ubuyimvandarare, zikarenga ubukene ufite, ukagera ahantu mu dufaranga twawe sosiyale yaguhaye ukavuga ngo oya ndatanga 1000 buri kwezi kuzageza twubatse itorero, none tukajya dusenga 24 hours. Barabimbwiye, pastor yarabimbwiye, nuba ndanezerewe, aho mutangiye gufata ibicaniro byo gusenga amasaha 28. Come on, mwumva imbaraga z'Imana zigiye kuzuka muri aho wabibwira umusedo kavuga ngo ufite ikibazo mu musazi. Ibi ni ibintu ugomba kuzajya ku buryo wumva ubyuka mu gitondo ukavuga ngo ni ukuri data yantumye kujya guhamagara, yantumye gutanga invitation, yantumye kujya kubwiriza, yantumye kujya ku rusengero, yantumye sindamenya ururimi, ariko ndi Pastor Joseph nzakubita ivi hasi, zoe wize kana kuvuga igisedo na Dine basengere, ku buryo ubuzima bw'ubumana buri muri ngewe bwinjira muri Nadine bukinjira mu musedo wabavugana. Niko kuko ubukwe bw'umwami invitation Bibiliya iratubwira ngo ntiyifuza ko hagira n'umuntu n'umwe urimbuka, ngo n'umwe. Ni ukuvuga ngo space z'abo bantu ziracari vide. Can you imagine twebwe ushobora kugera ahantu ukavuga sinzubaka. Twabiganiraho ngira ngo namuzehe tuyakucumwe. Turavuga ni kweri ko Imana yari yaduhaye umugisha murenge. Nuko badata babaga mu nzu ziva. Ababyeyi bari hano barabizi. Tukaba mu nzu za nyakatsi. Nyakatsi pastor. Ariko ikanisa amanjanja n'amatafari. Kuraga kira kintu ni kintu gito. Mureke babwira ikintu apana byabindi. Apana byabindi zo yewe ibi ubutumwa bw'amafaranga, cyangwa ahantu hambere ntangishije amafaranga ni wa munsi hamwe nabwo Imana yabimpatekanye. Ariko mureke mbabwira, uzi ko tugomba kugera ahantu ugafata loan kubera itorero. Uzobigaragaze urebe ikintu zo gufunguye kuri wowe. Ubwira Imana kugira ngo njewe ndakuguza.
intambwe y'abakristo bakuze kuvuga ndagenda aho bishoboka afata amafaranga ayakuguza bara ukuba utekereza ukabanza ukavuga ngo urumva reke mbabwire ikintu umwuka yambwiye vuba aha ngaha. Ubu mu itorero rirwaye, ubwo iyo tuvuga itorero ntabwo tuba tuvuga inyubako, tuba tuvuga n'amazina y'amatorero, tuba tuvuga twebwe. Nanjye ubwo ndimo ngo tazagira uwumva ati abatubwira oya mba nibwira nanjye. Amafaranga yaradutegetse ku buryo aguha uko uyatanga n'uko uyagumana, ku buryo kugira bati umusirimu kujya kubwira ati umusirimu amafaranga ugomba gutanga ariko ukazigama ugasipora. Kandi wareba ubuzima njyewe nabaye sinatunzwe na saving ya papa. Haba na gato ngo tuvuge ngo papa yarazigamye niyo mpamvu abana 9 babayeho. Kuko mu by'Imana ubibibamo gutya ukabibibamo gutya, ugasanga ubuzima bwawe buri donc kuri buri kimwe cyose kiri covered cyose, ariko ku buryo ugerana ukavuga ariko ni gute umushumba nka kanaka cyangwa umukozi w'Imana nka kanaka utarakoze ngo akore shift yambara ko ya kabiri azajya ava muri shift imwe akora ya kabiri, ugasanga ariko ni w'Imana yahaye inzu muri iki gihugu, ni w'Imana yahaye ubuzima, ni w'Imana yahaye kurama, ni w'Imana yagize gute. Kibaza ibi bintu biva hehe? No kubera ko hari ikintu kimwe yari yarasobanukiwe, hari imizi yari yarashoye iragendegera iriya mu gukorera Imana iriya, ku buryo nzambitangamo urugero. Pasiteri wacu akunda kuzano Eliya, muramuzi, niwe muntu ujya ukorera Imana muri n'ubu nyine ari muri VS, kandi mu gitondo akamava muri VS mu gitondo akamakomeza ahakorera, akava muri ako kazi ahakoramo agahita ajya mu kandi, ku cyumweru akamagera agahita yinjira mu materaniro. Ariko niwe mukire dufite, mwamubonye aba bagabo baduhaye ubuhamya bomba amazu yabo, nukuvuga ngo ni ibintu biri palpable, bifatika. Apana Imana dukurikira yarangiza ikatugira abakene. Nabitanze mu rugero bushize, nigeze kumva umutima wanjye umpatiye kujya Marumo mu giterane, kandi mitavuga ndajya Marumo nta muntu wantumiye kugira ngo nice ka kantu ka mbere navuze kukumva ko bantumiye titre ngiye kuririmba ngiye kubwiriza. Navuga oya, ni giterane nabonye, sindi kuri afishe, sizaririmba sizabwiriza, ngiye gushaka Imana. Ngira madamu namubwira, kandi byari byavuye ku muntu twari twavuganye, sinzi giterane umuntu nari namubwiye ngo azaze, arambwira ngo ntashobora kuza ngo tutamushize kuri afishe. Hano hari abagaragu batoroshe, arambwira bati oya sishobora kuza kabisa utanshize kuri afishe. Numva avuga naho umwuka ugeze, ndabwira madamu, ndabwira ngiye kuwica utaranshikaho, uyu mwuka ngiye kuwica utarangeraho, reka mfata urugendo, kandi sintege indege, ndafata toro kugira ngo n'umubiri mubabaze kubw'umwana. Arambwira ati none ko nta n'amafaranga dufite. Nambwira nta bitugu ikibazo, namenye neza ko SG ugenda ukagura itike bakazakwishura, ukazawishyura muri installment, ukwezi kumwe ukishura, nimba wayifashe nka 800 ukishura ukwezi kumwe 250, undi kwezi 250 kugira ngo ndahungabanye amafaranga ya sociale y'umugore. Inaha amafaranga ya sociale akina mama nibo ba boss. Amafaranga bazana bwengera ati amafaranga yacu sawa sinyakoraho, ngiye gufata ideni
kandi ntagiye kubwiriza, ngiye kumva Imana. Ndagenda gatoga nijoro y'imeo ugenda amasaha 15 kugera ahantu rungu. Ndagenda ngiye kugera Yotebori mu gitondo, urumva nagiye saa 2 narimo ngera Yotebori mu gitondo cyo kuwa gatanu saa 3 mbona social irampamagaye. Niwe witwa Mbona ni njyewe. Umeze neza mu rugo? Tumeze neza. Ugira abana bangahe? 2. Ukora iki? Ndabwira ndacayemo n'igi gisedo. Nurangiza igisedo uzakora iki? Uzakomeza kwiga. Nibigenda gutya uzakora. Madamu wakora iki? Nawe nibwo akiza ni mari igisedo. Okay. None mubasha gusurvivinga n'amafaranga tubaha n'amahoro kabisa. Iyo tuguze ibyo tugura bigakwira isaba kwera. Bati kuwa mbere hari amafaranga tuzabashirira kuri konti. Magana madamu ndamubwira social irampamagaye, batanze promesse ariko sinze amafaranga ngo nayi. Kuwa mbere ngo warageze madamu kuri konti ye ko niyo bafite muri sociale bashiraho 10,000. N'ubu sinzi ngo ayo mafaranga yarayiki. Message rero ya mbere yo kubanza kwitaho cyane mu gukorera Imana. Ikintu cya mbere ugomba kubanza kumenya ngo umwami ni nde. Nanditse ibintu nk'abingahe mbisome ntabisobanura. Mfite ikibazo cyanyu ko mushobora kuruha. Tugomba kubanza kureba uwatumiye uyu mwana, uwatumiye. Ikintu cya mbere ni umukire uwaguhamagaye. Assurance ya mbere wa wundi yababwiye ngo ibintu byanjye obete uyu urabona uyu mutima twagize wo kugera i Burayi, ugahita wumva ngo i Burayi haragoye. Kurya n'amatelefone aduhamagara muri Afurika tuzatubabwira ko Burayi bugoye. Niyo makuru ya mbere abantu uzugera ni Burayi. Iyo uri muri Afurika uzumva ko ugera i Burayi uzinjira mu bisubizo. Wagera i Burayi amakuru usubiza muri Afurika uzubabwira ko i Burayi hatandukanye na kwa kundi. Ibyo bintu twese tuzatubikora. Urabanza ukabona tension y'Abanyafurika iri hejuru. Kubera baba baguhamagara ukabona umutima araguhamagaye kandi akagukubita nk'igifagitire kinini. Wanyishura inzu Yves kandi Yves nawe aracarimo yishakisha. Ikintu cya mbere ni ukubanza umutima ukabanza ukawubwira ngo data, umwana, Imana yanjye ni umukire. Umutima wawe mu gukorera Imana ukabanza ukavuga ngo ibi ngiye gutanga icambere birahari kabisa, wenyine muri salo apana kubera ko bakubwirije. Ukabanza ukiganiriza ukavuga bati ibi bintu nimba badusabye 500 buri kwezi, ubu kuko aya mafaranga 500 ntaba muri iyi nzu. Aya mafaranga muri iyi nzu, aya mafaranga ntaba guke. Shakishije 500 muri iyi nzu ntabamo. Uzusanga igisubizo kikubwira ngo arahari. Kubera ko data yabanje kuvuga ngo arahari. Ibintu nagize gute narabiteguye. Melode. Kuko kantu ka kabiri. Message ya kabiri iravuga ngo aba bantu dushaka tubasanga iyo bari. Tubasanga iyo bari. Kuko nawe yarabatumye aravugira ngo mugende mu basange. Nuwango itorero duha dushaka kubaka, ibintu tuba dushaka ni ibisanga bano bantu iyo bari. Haleluya. Ahangaha uzi impamvu kubera impamvu kano kantu kagomba guhita gasobanuka. Ni ukubera ko uburyo bwo kubasangamo nibwo rero niyo mpamvu
tudavuga ibyo gutanga amafaranga ngo uhite utangira gukora imibare gusa ngo kubera ko baba bayatwaka. Ni ukubera ko dufite inshingano zo kugira gute, zo kubasanga. Ni ukuvuga ngo means ubu buryo bwo kubasangayo nitwe tugomba kwikora ku makofi kugira ngo ubutumwa buve hano bubasange iyo bari. Kuko hari igihe njyewe ndi umwana w'umupasitori, hari igihe abantu babaza amafaranga bakayabaka, ariko ugahita usanga urayatanze ariko kugira ikibazo cyo kuvuga ngo ese aya mafaranga ajya he. Ariko iyo usobanukiwe ko aya mafaranga nayo gukora umurimo w'Imana kugira ngo ubutumwa buve muri SN gusa bugera ahantu ugomba kubasanga, bugomba kugera ahantu tukagira iyi sound ku buryo iyi sound iba nziza n'abantu bari online ubu butumwa bumvira hano. Aba n'umuntu kwa kenshi umuntu afungura kuri SN ariko ugahita wumva urusaku, ngo uhita wumva ko nuko message ntiri kubageraho kubera ko biri gusakuza. Ibyuma rero biragurwa iki? Biragurwa amafaranga. Noneho wowe kubera ko wumva ko si ibyo kuzana gusa hano mu rusengero, ahubwo uri muri ya timu igomba gufata message ikayisangisha abapagani. Dukeneye rero n'ahantu ho kuzajya tugira amanuza, live streaming. Tugomba kugera ahantu tukazajya tuvuga ngo tugire na conference ku buryo dutumira na government abantu runaka bakaza kwiga Imana mo hano. Donc ibi bintu byose twadukora ugahita wumva ko ni impamvu imwe gusa niyo gufata message tukayigeza kuri aba bantu. Cyo ndongera kugorwa no kubaza ngo ese ngo buriya ngo amafaranga yose ngo ko naruse ngo bavuga ngo budget ngo hanyuma ngo rero yose ngo nayiki, uhita wumva ko hari ikintu cyo gukora kubera ko hari message. Ikindi cya kabiri hano wenda ntarakavaho bihita bigutera kwiruka kubera ko uzi ko urugendo ari rurerure. Hano ndasubiraho gatoya. Inkuru y'umwana w'ikirara ndavuga akantu kamwe gusa, ise yarirutse aho honyine gusa. Iyi nkuru y'ikirara nayo yari igitangaza. Kera bagazayitubwiriza ariko bagatinda ku mwana w'ikirara. Siko twese tugira baguha kubwiriza, nanjye ndayibwirijeho kera ugahita ubanza ukavuga ngiye kubwira abantu baba muri iri torero b'ibirara. Ugahita usoma umwana w'ikirara urumva afata ibintu arabyangiza, ugahita wumva nyine message naho igarukira. None ibirara bibamo hano ugende muzare kuburara mugaruke mu rugo. Siko tweza tuyibwiriza n'indirimbo nyinshi tweza tukunda kuzihimba tuvuga ngo mugaruke garuka tukarabiririmba garuka. Aha ni byiza, naho message y'Imana ibamo ibintu byinshi ushobora kujyana muri ubwo buryo gakondo. Ariko umuti cyane njyewe namaze kumva muri iki ngiki, hahishura urukundo rw'umubyeyi, hahishura ikintu gikomeye ku buryo Bibiliya ivuga ngo se nubwo umwana yari yaragiye ngo ariko umwana ntiyigeze agenda ku isi. Mtoto kabisa alienda akaenda, lakini ngo kila siku baba yake ngo alikuwa akiamka asubuhi wakajya kureba ko umwana we yataha. Ubu Pasiteri Bideri ari mu kurara atekereza ku buryo urarutekereza n'iki nokora kugira ngo abana bacu bagiye mu rumogi bashobore kugaruka, ku buryo bikuraze ijoro ukumva wabikorera inuza advocacy, wibuka umukire wawe muziranye w'umusedo, cyangwa wibuka umugabo mwabanye wageze ahantu akagira amakampani ukamubwira ngo reka nkwandikire muri Suwede ko turubaka, ko turashaka kugura itorero ryacu, kubera ko urajwe inshinga n'abana bari mu rumogi, n'abana bari mu busambanyi, n'abana bari mu businzi, ku buryo byabaye ikintu kandi uri kubikoreshwa n'iki n'urukundo ukunda bano bana ko bagaruka mu itorero, ku buryo wumva ngo bishiramo imbaraga ukabyirukankamo. Niyo hari ahantu rero nari ngiye kugera ngo se abonye umwana atungutse ahita yiruka. Hano bihishura iki? Bihishura ko neza muri uyu murimo wo gutwara ubutumwa bwiza bisaba ko twiruka, pana kugenda bukeya mu mafaranga, ukiruka mu gushakisha ibintu byose, mu kuza mu materaniro, mu gukubura hano. Nabonye abamama nibo kenshi bakunda gukora hano hantu, Imana ibahe umugisha, ku buryo wumva ko nta mwanya wo gupfa ubusa. Doko bisaba kwirukanka kubera ko twebwe dufite umuti w'isi. None hanga bakubwiye bati Nadine, kandi
ushobora kuba utazi kwirukanka nkanjye, ariko bakubwiye bati Nadi irukanke aya manuza, wirukanke hari umuntu ubura amasegonda wenda 10 kugira ngo acikane. Nadi wo kwirukanka ku buryo twenyine twosigara no twatwugira ibintu. Kubera iki? Kubera ko urimo urirukankana umuti. Ufite umuti ni uguteye kwirukanka n'ubwo ushobora kuba ufite intege nkeya. Niyo mpamvu papa we ntabwo yatekereje ngo avuga ngo umwana yarambabaje ngo nikataza ngo kansange hano ngo sinshobora guhaguruka. Bibiliya itubwira ngo yayirutse, kandi baza umwana watwaye umutungo wa se wose arawuseshagura. Ariko kubera iki? Kubera ko papa we azi neza ko uyu mwana uyu niwe nashakaga. Saba ko twiruka. Bibiliya bivuga kenshi ngo turarushanwa, turasa n'abantu bari mu marushanwa ku buryo uvuga ngo okay, pasiteri yazanye ibi ngibi, reka nanjye nzane ibi, kanaka yazanye iki gitekerezo, reka nanjye nzane iki. Turimo turirukankana kubera ko ubu butumwa bukeneye kwirukankanwa ku isi, kuko buri munsi miliyoni z'abantu badakijwe barapfa. Buri munsi bene wacu bari gupfa. Akeneye ko babwira ngo nta mukongomani ugomba kwica undi mukongomani, nta murundi ugomba gupfa, nta musedo ugomba gupfa, nta muntu ugomba kwiyahura. Dufite ubuzima. Ugahita wumva mu by'ukuri amateraniro aragera ryari, noneho ukumva bikuraje ishinga ku buryo wumva ibindi bintu byose wari ufite. Kuko sinibaza ko papa we nta kintu yarimo akora, ariko Bibiliya kenshi twereka ukuntu ngo yahise yirukanka. Umwana ashaka no kuzana ibisobanuro ngo saramubwira si ibyo ngibyo nkeneye, nahoraga ngutegereza buri munsi. Hano nta rugongera kuva amagambo ngo abantu bakubwire ngo urumva ngo pasi ngo ubukoko ngo wowe ngo n'imyaka watangiye ngo gukorera ngo hanyuma ngo umuntu ngo bakuyobore. Urabona nk'ubu ngubu ababyeyi bacu ndabubaha cyane, nanabigiye mushumba bashimirire, nongeye kubashimira imbere yanyu, nongeye kubashimira mushumba Felix, mushumba Joseph, Iva we nari namwandikiye, ndabashimira. Ndi mutoya cyane, iyo muje kuba mutarimo Imana, iyo muje kuba mu Imana, zongera no kubahagarara imbere ngo babwiriza ukuri, sinari mbikwiriye. Uretse Imana bano ubundi bakambwira ati kari agahungu gatoya ni kabe kicaye. Ariko impamvu ni ukubera ko muzi ko kuturiruka. Zana ibyo wazanye uyobore nk'uko ubwirize aho warugereje hariya aho kwikubita ku gatuza kwa nanjye namafatira aho ngaho. Pasiteri wabonye ko yirukanka na gati, umukino w'agati murawuzi, ku buryo nta kuruhuka. Ugejeje hano, Nadi ugejeje hano, nabonye ngahe, nabonye 200, ubonye ngahe, mbonye 500. Ko turirukankana umuti, turashaka kugarura benshi, ku buryo ibindi bakubwira bati baragusuzuguye muzehe. Wabonye kaga umukuru wiwe Bibiliya irikiya, mukuru we ngo yaraje aravuga ati wowe twagumanye hano, uyu mupeti afata ibintu byose arazangiza, none sanze umunsi mukuru uyu gasesagura. Saravuga sifite umwanya kabisa, sinabakanye agara ahantu ariko amubwira ikintu gikomeye, avuga ati kweli ukeneye akamasa. Kuburyo ushobora kuganira n'umuntu akubwira bati hariya muri SN ni njye wari ushinzwe abayiririmbyi, ariko pastor Iva ankuraho ashiraho undi yakuzaniye bene izo bintu. Tukabwira ati wibagiwe ko uri umuyobozi w'indirimbo, uri na pastor. Ku buryo iki kintu umuntu ashaka kuzanira Iva avuga ati naje mfite innovation, ariko kanaka ntiyanyemerera kwicara kuri computer. Dr. Zoba akamubwira ati wigira ikibazo, urashaka kwicara kuri computer gusa, ahubwo Imana yakwicaje no kuvyuma. Nimba ufite n'ibintu wakora kuvyuma, fata ivyuma navyo. Nimba wumva wafasha abamama gukoropa, bafashe. Wavede Zobe ntakwereke ko wari uhamagariwe departement, ahita kutembereza kubwire ngo nibi byose wararakaye ngo ntibagutoye, nibi byose urabitorewe. Ibi byose bakwigijeyo, urababaye ngo barakwigijeyo ngo bakigwa kuyobora. Ahubwo impamvu nyine bakubwiye ngo tuyobore hano, bari bakubwiye ngo erekeza mikrofone no ku bandi bantu kwibirakariramo.
bari bakubwiye ngo fata mikrofone noneho iva iwe ibimeze gutya, azozabwiriza gutya ku cyumweru buri munsi, ni sawa. Nawe fata izindi nawe ubwiriza gutya. Fata bari bakubwiye ngo iya iva igenda gutya gusa, nawe iyawe yishire hano, iya Pastor Joseph yishire hano, yindi yishire hano. Niko yari mwana. Papa aramubwira bati icyo kubwira ko byose wewe wari kushaka ko nguhemba akamasa nako ngo bene akangako ngo wabuze ngo akantu basi woma. Saramubwira ati reka kuri ibyo ngibyo byose bashaka ko nguhiki akantu gatoya ushaka ko nguha akadepartema nadi. Pastor akambwira ati zose niza, uzagira igitekerezo mu wa mama feel free, nugira mu baririmbyi mushaka kuririmba uririmba, ushaka kubwiriza fata ministry tusadubura ku muhanda aho ugenda ubwira abantu Yesu aracabakeneye. Pastor sinosoreza hano ko ndahari namwe murahari, ariko nsoze kuri aka umwenda w'ubukwe niwe wawuduteguriye. Iki naco ni kinini. Zoe nsomera Abakorino wa 2:9. Nkuko byanditswe ngo yo my God, yaranyanyagije, nta kibazo yagize mama Debora cyo kuguha impano ye, nta kibazo yagize cyo kuguha uko nguko umeze, abatari bafite nabo. Kubera ukuntu umuntu avuga ngo nanjye si ngo hari ikintu ufite ngo ntunzi, ntabwo uri umukene kuko nawe yaraguhaye. Ngo hari ikintu ngo nahindura ngo itorero ngo nasa mureka ngo ndacari mushasha, nawe impamvu yakuzanye ari ikintu yaguhaye kandi gikenewe. Nanjye natubaraga twangu twa kidogo, wigira ikibazo umepewa, yaraguhaye. Yaraguhaye. You are gifted, you are blessed, uri umunyamugisha. Na mimi naweza nikafanya, na wewe nta muntu Imana ngo yahamagaye afite, ngo ahubwo yahamagaye ngo yaramuhaye. Twazubiza arafata aranyanyagiza, aravuga ati reka mba distribute, reka Eva ashobora ibi, mbona ashobora ibi, umushumba ashobora ibi, umuntu ashobora ibi. Wewe gusamenya ngo byose yabiduhaye kubw'ubwami bw'Imana. Hanyuma akantunike mu kunyanyagiza aha hantu ndahavuga bukeya temasimbuka kubera ko ni hanini. Ahantu Satani ajya dukubitira, ntabwo mvuga Imana, Satani. Naona wewe uriya muntu ntabwo akijijwe neza, si mu barokore tunakwakana hiyo. Kwanza mbona buriya Nadine ntakizwa kandi ugahita wigira umunyamuzika ugahita kaguta ntakizwa. Ntakizwa jewe kabisa je doute fort. Kuva umuntu w'umukiranutsi bari yabona ntakizwa, uburyo ari we babonye ngo ntakizwa. Hari abasore b'inshuti zanjye bari barakoze akagurupe bakita nyine amazina ya special force. Abasore navyo kujya ni sawa cyane. Ufite aho batangiriye niho barangirira. Ukamuvuga ati tutangiranye fire nyine ikabatwika kabisa. Noneho pastor bagira igitangaza, bagakora igitangaza. Ubwo nimba bagiye kuvuga ubutumwa Muhanga cyangwa tuvuge wenda bagiye Norvège,
gata bandika ku masitati gata bavuga ngo Norvège ngo ihuye n'umuriro ngo abahungu b'Imana bayirayemo. Harakongotse ubwo nimba bavuye nko muri Suwede cyangwa nimba bavuye Kigali bagiye Gitarama, ubwo Gitarama bakama bandika ngo Gitarama bihuye n'ibyago ngo tuyivuyemo. Nta kintu gisigayeyo, iyo irahiye bagiye gutwika Norvège bagiye. Fire kabisa, ku buryo nyine umuriro nyine uko bawuhagurukanye niko bagera imbere ukazima, ku buryo ibo bumvaga nyine donc ni nk'Imana bagendana mu mufuka, ku buryo nimba bagiye Igitaramo Kigali ntayo igihari. Tugarutse Kigali biyita ngo n'abana b'inkuba, abana b'inkuba twongeye kandi kwinjira Kigali ibonye ishano turinjiye. Abo bantu baragoye kubayobora, baragoye pasi. Umuntu uje kuganiriza akakubwira ngo ufite vision, ureba uri umushumba, Imana aguhaye amavuta yo kumushumba, ariko naza kukwerekera ibintu ukambwira ngo ngewe Imana. Ibyo bintu murabibona mu buyobozi bwanyu, ku buryo umuntu ushaka kumuha umurongo akakubwira ati ngewe mfite vision yanjye gukorera Imana, hagize undi muntu dufatanye. Vision yanjye nta muntu umubwira ibintu by'Imana, ukamubwira inama, pasiteri burya Imana yarampamagaye, jewe Imana impamagara jewe, ku buryo donc message agenda ayigarukaho gutya, jewe Imana yarampamagaye bigahita bisa neza nkaho ku isi ashobora gukoresha ya magambo ya Eliya, ashobora kuvuga ngo mu isi yose ni jewe njyenyine usigaye. Kanakaga niyo hantu navugaga ngo nimba yaranyanyagije, iyo baje kuvuga bati yafashe ikintu kimwe cyari gisigaye agiha umuntu umwe, aho ngaho twari guhita tuvuga ati vraiment nyiri murimo nimbona abandi mube muzima. Ariko muvise ko yaranyanyagije, ufite yarahaye aha Yive impano, aha mama Debora impano, aha mama Imakira impano, aha mama Nadine, aha kandi abo ngabo nabo abaha gukiranuka, kuko nako kantu babivuze ntiyatanze gusa ngo ahubwo nabo yabahaye gukiranuka, ku buryo ngera ahantu nkemera neza ko Joseph ni umukiranutsi kubera ko nawe Imana amuhaye umwenda w'ubukwe. Sibyo? Ku buryo tugera ahantu tutemerana, Imana yawe kayemera 100%, ubukristo bwawe kabwemera 100%, apana kubera ko nshaka kugufana, kubera ko nzi neza ko uwatanze. Biriya iraryoshe, ni mu ba Timoteyo wa 2 havuga ngo Imana ngo yabonye ko ngo kugumana ubumana ngo itabigundira atari ikintu cyo kugundira. Igama ndinde kuri ako kantu gatoya kugundira, yabonye ko ntiyogumana ubumana yonyine, yabonye itoba umugugu, yabonye itoba igumana yonyine, ngo ahubwo yisiga ubusa, irabirekura ku rwego bigera ahantu yambara akamero k'umwana w'umuntu, igera ahantu nanjye irabinyambika, ukagera ahantu ukumva ibintu ufite data yabihaye n'abandi. Tuve kuri Nyakamwe, igihe kirageze ko twemerana, niko kubaka kakwemera, ariko nabiri irabivuga ngo mwemerane nk'uko Kristo yemeye. Kuvuga ati umwenda w'ubukwe nanjye ndawambaye, nuhita wumva ko ikintu udahagazemo ibindi byose, kandi ibyo bintu ni bibi
buryo ikintu utatangiye ngo utogishigikira. Ko njyewe twaramubwiraga mu Buholande, nimba igikorane igiterane atari wagiteguye yacitabiraga. Kandi ni umu evangeliste mwiza cyane vraiment, umu evangeliste mwiza cyane. Ariko nimba ikintu atari we wazanye initiative ntashobora no kugitaha. Ico kintu ni kinini cyane ku buryo umuntu ahita agera ahantu akavuga ngo mutanga n'igitekerezo agahita atangira kugishakisha ngo ninde wagitanze, ni kanaka. Oya, urebe tuzaduhuza buriya. Itangaza ni ikintu tugomba kumva ko uyu mwenda twese twarawambaye. Ibindi nzabivuga nimbona umwanya, ariko ndasoreza. Imana hari icyo ishaka ko dukora muri iki gihe. Cya mbere, ubwoba nibushire pe, kandi ntimumarwe no kwisubizamo imbaraga zawe gusa, no, ubanza umenye uwaguhamagaye n'umutima. Imana ntiyo kubwira ngo tanga amafaranga nirangiza igukenesha, iyo si Imana. Imana ntiyo kubwira ngo korera Imana full time, ikubwira ati uzajya uva mu kazi ariko uterane kuri Zoom ngo nirangiza Imana inanirwa kwizo mbaraga ku buryo ari wowe uzogira vertige mu kazi. Iyo si Imana. Twara abantu banonera imbaraga, urumva ngo mvuye mu kazi ngo ntabwo nshobora ngo guhita njya guterana, bigasa nkaho imbaraga ukoresha ni njyewe manager wazo, ni wowe uzijera. Urumva ngo sinakora amasaha 8 ngo ngire n'andi masaha yo kujya gusenga, ngo sinarara ngo night ngo niba urangiza buce mu gitondo, ku buryo birasa nkaho ugira ikigega na ka telecommande ko kwiregera. Uko nuko utamenya uwaguhamagaye. Vuga ngo ndabizi naramumenye, ampa imbaraga buri munsi. Kindi cya kabiri, sinorara nkaramiye data, sinorara mu murima wiwe, sinorara mu bukwe bwiwe, ngo nindangiza ari je uzaba uwa nyuma nimbura umunyeshuri. Sinafata gahunda ngo ndare hano kuri uyu musozi ngo nibarangiza abandi bose iterambere rizoza ari njye usigara inyuma. Data ntiyovema. Ibyinshi ariko mwabyumviye, tuzongera dushaka undi mwanya tubirangize. Dushaka kuzabaganirira ubundi nzagaruka babwire uyu mugaragu agomba kuba ameze gute. Afite ibintu kugira ngo umugaragu nyawe, kandi message yo izigorana cyane, ariko niho ruzingi kuko twumvise ko abagaragu nibo bakoze akazi kose.